Shalom, shalom. Bene data, inshuti z'umusaraba. Ndabasuhuje nimugire amahoro y'Imana aho muri hose, mugubwe neza. Mbifurije kugira umugisha w'Imana kandi mu byo mukora byose mubiyobowemo na Mwuka Wera w'Imana. Murasuhuzwa na Pierre Celestin uwiringiye Imana, muvuga butumwa bwiza. Ndumva nanone Mwuka Wera hari icyo amishuriye kubaha nk'uko dusanzwe tubana mu kiganiro cy'ijambo ry'Imana. N'ubundi reka dusome ijambo ry'Imana tuganire. Turasoma urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, gice cya gatatu umurongo wa gatandatu. Dusome mu izina rya Yesu. Niyo yatubashishije kuba babwiriza b'isezerano rishya bataraba inyuguti, ahubwo n'abo umwuka, kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo. Ijambo ryavuze ngo niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya bataraba inyuguti, ahubwo n'abo umwuka, kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo. Dusome nanone Yohana ubutumwa bwiza gice cya gatanu umurongo wa 39. Murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamye. Nyamara mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo. Gice cya gatandatu umurongo wa 33 hoho haravuga ngo umwuka niwe utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Aya magambo mbabwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Mwuka niwe utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Aya magambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Imana ibaho umugisha. Reka tuvuge kuri iyi nsanganyamatsiko cyangwa se kuri iyi ntego ivuga ngo ijambo ry'Imana si inyuguti mu gitabo, ahubwo ni ubuzima ku mukristo, cyangwa se ni ubuzima kuri fiti. Ese nawe turabyemeranyaho ko ijambo ry'Imana rirenze inyuguti ziri mu gitabo, ahubwo rigahinduka ubuzima kuri fite? Reka tuganire iri jambo. Turavuga gatoya kuri iki Pawulo yise inyuguti, ndetse hari naho yavuze ngo ntabwo turi imbata z'inyuguti, ahubwo turi imbata z'umwuka. Ntabwo tukiri mu bata bw'inyuguti, ahubwo turi imbata z'umwuka. Pawulo avuga inyuguti yarashatse kuvuga iki? Ndabisobanura muri ubu buryo. Inyuguti ari aho yageze aravuga ngo ni inyuguti ziharatiye kubisate. Ugaho yarashatse gusobanura ko inyuguti ari amategeko. Hanyuma nanone ndaza kongera kandi gato, kuko inyuguti zirenze n'ariya amategeko, ahubwo ni ijambo rya ryo ryose wasomye ariko ritaguhinduye ngo uribeho ubuzima, naryo riba ari inyuguti kuri wowe. Kuko ijambo ry'Imana ni ubuzima ku mukristo. Iyo urisomye ukaryumva, ukaritekereza, ukaryibwira cyangwa se ukarimedita mu rurimi rw'Igifaransa, rihita rihinduka ubuzima. Impamvu ritubyara kuko ryageze muri twe rikaba ubuzima. Urumva rero iyo ribaye ubuzima rihita ritubyara rikadushyira mu buzima bushya bw'Imana bw'ubumana. Imana ishimwe. Aha rero niho tugiye gusobanura ni hehe ijambo ry'Imana ryaba inyuguti kuri wowe. Ni hehe ryahinduka umwuka utanga ubugingo kuri wowe. Imana iduhane umugisha. Pawulo avuga ngo inyuguti ziharatiye kubisate, akanavuga ngo ntabwo twe turi imbata y'inyuguti. Yashaka kuvuga ko hari amategeko Imana yahaye abantu, ariko ikeneye ko bakiranuka bakagera ku rwego ibabonera mwayo mategeko ikanezerwa, kuko ibahaye amategeko kugira ngo bayubahe babashe kugera ku gukiranuka kwayo. Ariko kuko amategeko yaraharatiye ku bisate by'amabuye ariko adaharatiye mu mitima yabo, ntiyabasha kubageza ku gukiranuka Imana ishaka. Nibuze ko Imana itanga ariya amategeko yari ifite umugambi wo kugira ngo ahari nibubahiriza ayo mategeko nk'uko yabahaye babashe gukiranukira Imana, noneho bayegere badatinya kuko bubahirije ya mategeko, kandi nayo nibabonera muri ayo mategeko bubahirije ibashe kubitabarimbura kuko bagerageje gukiranuka babiheshejwe nayo. Ariko kuko amategeko haratiye kubisata ariko atari mu mutima, amategeko ntiyabasha kuyobora imitima yabo. Hanyuma rero uko niko amategeko cyangwa se umushorera w'amategeko utabashije kugeza abantu ku gukiranuka kw'Imana, kuko yaraharatiye hanze y'imitima yabo, yaraharatiye hanze ya kamere zabo, yaraharatiye hanze y'imiterere y'imikorere y'ubwenge n'amarangamutima n'ibitekerezo byabo.
hanyuma rero bakayareba ku bisate ariko ntibayiyumvemo mu mutima, bakayareba ku myambaro yabo, bakayareba ku aha hariho hose ku nkomanizo z'imiryango aho bayandikaga ku nkuta z'insengero, sinzi niba nazita insengero z'amasinagoge, ahantu hose byari itegeko ko bagomba kuba bayahanditse kugira ngo bayabone buri munsi bayiteho. Ariko ayo mategeko ntibyabashobokeye kubasha kuyifashisha ngo bagere ku gukiranuka kw'Imana, kuko yari aharatuye hanze y'imitima yabo. Uko niko Imana ibonye uwo mushorera w'amategeko utabageje ku gukiranuka kwayo, yateguye ubundi buryo yakohereza umwana wayo, noneho ipfunyika ayo mategeko mu mwana wayo, ariko imuhereza n'umwuka azadusigira ushobora muri twe gushobora ayo mategeko. Imana ishimwe. Uwo mwuka rero twahawe ni umwuka wavuye mu Mana umanuka muri Kristo usigara mu itorero. Imana murabizi ko umurimbyi yaririmbye ngo Imana yafashe imigisha yose yo mu bumana ngo iyibumbira muri Kristo iramuduha. Yohani igice cya mbere umurongo wa 16 aravuga ngo ibimwuzuye nibyo twahaweho natwe. Kristo yamanukanye ibyuzuye mu Mana, natwe arangije ibimwuzuye arabiduha. Bivuze ngo Imana kuko ariyo ifite gukiranuka, niyo ikiranuka, yafashe gukiranuka kwayo igushyira muri Kristo. Ikindi kandi n'aya mategeko Abayisirayeli ntibayihimbiye, ni Imana yayabahaye. Nuvuga ngo amategeko yaturutse ku mutima w'Imana, yaturutse mu biganza by'Imana, hanyuma kuyubahiriza birabananira. Imana rero yari ifite ubushobozi bwo kuyafata ayo mategeko ikayashyira mu mwana wayo, ikamuha uwo mwuka wayo upfunyitse mwayo mategeko yose akamumanukana. Niyo mpamvu Yesu Kristo yavuze ngo sinaje gukuraho amategeko ariko naje kuyasohoza. Bamwe babyibeshaho bakavuga ngo Yesu yaravuze ngo yaje kuyakomeza. Oya, ntabwo yaje kuyakomeza ngo yagire nk'urutare, ahubwo yaje kuyasohoza. Kuko amasezerano nicyo bisobanuye, amasezerano rya donko amategeko yari nk'isezerano, ariko iryo sezerano ni isezerano ryatanzwe mbere y'irisha rya Kristo. Nuvuga ngo mbere y'uko isezerano rishya rija habanza irya mbere cyangwa se irya kera. Iryo rya kera rero ryari iry'amategeko. Ubwo bubatanga amategeko wari umushorera Imana ishatse kugira ngo abantu bashakire gukiranuka muri yo. Ariko kuko Imana ikiranuka ntibabasha kugera ku gihagarari bashakaho cyo gukiranuka bifashishije ayo mategeko. Ibizanye isezerano rishya ariwo mwana wayo waje noneho ari yuzuye ubumana, bisobanuye ngo muri we niho tubona gukiranuka kw'Imana kudaheshwa n'ayo mategeko, kuko amategeko yabinaniwe, ahubwo guheshwa n'umwuka w'ubumana uri muri Kristo. Aho rero niho Pawulo yageze aravuga ngo twebwe ntabwo turi imbata z'inyuguti. Mu yandi magambo, ntabwo tucita ku nyuguti ziharatuye, ahubwo twabonye Kristo duhindura imbata. Haleluya! Aduha umwuka wo mu bumana ubasha kudushoboza iby'amategeko yari yarananiwe. Nguko uko rero uko amategeko yabereye abantu umushorera ari kubageza kuri Kristo, kugira ngo aho Kristo bamuboneye be kongera gushaka gutsindishirizwa n'amategeko, ahubwo batsindishirizwe n'ubuntu, batsindishirizwe no kwizera, bahabwa uwo mwuka mu Mana waje muri Kristo. Aho rero ubwo narindi gusobanura icyo Pawulo yise inyuguti. Aho rero mwibuke ko hari aba Yesu yigisha yasanze hari abantu bahinduwe imbata zizo nyuguti, ariko batigeze bamenya ko Yesu Kristo yaje kubakiza ububata bw'izo nyuguti kugira ngo abashyire mu bundi bubata bushya bw'umwuka bubashoboza kunesha byose ibyo bananiwe. Kuko mu mategeko hari ibyo batashoboye ariko mu mwuka bishoboka. Yesu rero yaraje ngo arabigisha, ariko ukagenda bigisha aho kugira ngo bamenye ko aje kubazanira agakiza katabonerwa mu mategeko ahubwo kabonerwa mu kwizera, kandi kazabageza ku gukiranuka Imana ishaka, ngo ntibamwemera ahubwo bakomeza guhagarara no kurondora mu byanditswe mu mategeko basuzugura nyiramategeko waje. Hanyuma rero Yesu ngo arabareba akagira agahinda akavuga ati ariko murondora mu byanditswe.
mukajya gushaka n'imirongo n'inyuguti zishyigikirira riryana, mukiga Mose mukamwubaha mukamutenya mukanemera ibyo yababwiye. Nyamara ntimumenye ko Mose ibyo yanditse ni njye wabimuhaga. Mu yandi magambo Yesu yaravuze ngo Mose ni njye yanditse, yanditse iryanjye. Aravuga ngo kandi nubwo mumwubaha uruta Mose ari muri mwe, ashaka nko gusobanura ko Mose yanditse amategeko yahawe n'Imana, ariko we yavuye ku Mana aho nyiramategeko atuye kandi amanukana ubwo bumana. Mu yandi magambo suruse cyangwa se isoko y'amategeko aho yakomotse ni mu Mana. None Kristo yaje yambaye ubumana, afite umwuka w'ubumana. Aravuga ngo erega mwirondora mu byanditswe mushakamo ubugingo, kuko nta ninjye utanga ubugingo. Nimuza aho ndi mbaho ubugingo kandi mbaho umwuka ubashoboza kugera ku gukiranuka kw'Imana iby'amategeko yananiwe. Reka ta ngo ntibabyumva, ntibamwemera, baramugambanira baramwica. Bene data, hari igihe umuntu abimbata y'inyuguti ariko atarigeze abimbata y'umwuka. Kuba imbata y'inyuguti ni iki? Ni iteka ryose ushobora kubaho usoma ibyanditswe ariko bitaguhindura ngo ubeho ubuzima bwabyo. Ubwo ngeze ku ijambo rya kabiri rero, ijambo noneho aho icyo Pawulo yise inyuguti kirenze n'amategeko. Kuba usoma ijambo ry'Imana ariko ijambo ry'Imana ntiriguhindure, ukaguma kubaho nk'uko wari uri, ntacyo ryaba rikumariye n'ubundi ryaba rikiri inyuguti kuri wowe. Kuko ijambo ry'Imana rihinduka ubuzima, ryari rihinduka ubuzima igihe waryakiriye ukabaho nk'uko rivuga, ukaryemerera rikakubyara, ryamara kukubyara ukaryemerera, uwo mwuka uhisha inyuma y'izo nyuguti ukakuyobora. Kuko ijambo ry'Imana ritandukanye n'ibindi bitabo byanditswe. Kuko hirya y'inyuguti usoma muri Bibiliya hishemo umwuka utanga ubugingo, kandi uwo mwuka niwo Yesu Kristo yashatse gutsindagira kugira ngo abantu babanze bamusabe bamuhabwe, kuko aribwo bazasobanukirwa ibyanditswe. Kuko abambere ntabwo ntushobora gusoma ngo usobanukirwe amategeko, usobanukirwe imirongo kuruta abo byandikiwe. Abayuda babyandikiwe bakabibamo nk'umuco, babizi nk'umuco. Ntabwo ushobora gusoma Bibiliya ngo ubarute, ntabwo ushobora no kuyifata mu mutwe kubaruta. Ariko Yesu yarabarebye aravuga ngo icyo muzi ni inyuguti mwafashe mu mutwe gusa, ariko ntimwigeze muzi aho ni ngombaho ubugingo. Kubera iki? Gusoma inyuguti nibyo, ariko hirya y'izo nyuguti hari umwuka Kristo yazanye kugira ngo aguhishurire ikiri hirya y'izo nyuguti, anashobore muri wowe ibyo amategeko atari yarashoboye. Kuko amategeko yari yanditse hanze y'umutima, ariko umwuka uzana ya mategeko ukayaharatura ku mitima yacu. Iyo rero umuntu yakiriye uwo mwuka aba yakiriye ubumana muri we, hanyuma bwa bushake bw'Imana bwatumye Imana ibaha amategeko ngo bashake gukiranuka mu gihe Kristo atarakaza, yahise imushyira mu mategeko. Ubwo yahise imushyira mu mwuka, ubwo uwo mwuka iyo wakiriye uba wakiriye ubushake bw'Imana bugushoboza kubaho nk'uko ayo mategeko abivuga, kandi atari uko uyatinye ahubwo ari uko wakiriye ubigushoboza muri wowe. Kuko icyo amategeko yatunze agatoki abambere byarabananiye baranapfa benshi bagwa mu butayu, ariko wowe iyo wakiriye uwo mwuka ubishobora, ntawe ugutunze urutoki. Kubera umwuka wo mu bumana akwigisha byose kuruta uko amategeko yanditse hanze yigisha. Imana idufashe hanze y'umutima kuruta iyi Bibiliya. Iyo tuyisoma ubona ari inyuguti nk'izisanzwe, ariko umuntu arayisoma yarize, ari umuhanga, ari umunyabwenge, agasoma yarangiza ati ndumva ntari kubyumva neza. Ese kutabyumva kandi ari ikinyarwanda ati ndumva ntabwo ndi gukurura mesaje neza. Impamvu ni iyi, ni uko iyi Bibiliya ntabwo yanditswe mu rurimi rw'ikinyarwanda. Umwigisha umwe yaravuze ngo ntabwo yanditse mu kinyarwanda, ntinanditse mu cyongereza, ntinanditse mu gifaransa, ntinanditse mu kigiriki n'igiheburayi, ahubwo ni impumeko y'ururimi rw'umwuka. Bishatse kuvuga iki? Ni Imana ubwayo izi mesaje y'ukuri y'ijambo ryayo. Iyo Mana rero izi mesaje y'ukuri y'ijambo ryayo,
ari nayo yahumekeyemo abakozi bayo kugira ngo ibahe imbaraga zandika iyo message nk'uko ibishaka. Icyo gihe rero iyo message kuko ari Imana yayitanze ikanayihumekera n'abantu bayo ngo bayandike. Ibibiliya yayanditse imeze nk'idekoze ni kumwigisha umwe yavuze naramukunze cyane mwigisha yaravuze ngo ijambo ry'Imana kuko ari impumeko y'Imana itari impumeko y'abantu yanditse mu buryo bwa code. Message y'ijambo ry'Imana imeze nk'idekoze, ntabwo umuntu wese ngo wuzi ubwenge bwo mu isi bw'abatware b'isi bashiraho ntabwo yahabwa n'ubwo bwenge kumenya ikiri mu ijambo ry'Imana, ahubwo uwamenya n'uwasobanukirwa ikiri mu ijambo ry'Imana n'uwaba yinjiye mu Mana akayinginga ikamuhereza urufunguzo rufungura ya kode ruhita rumenya rurufungura ya message yo mu ijambo ugasobanukirwa ikiryo jambo rivuze. Bisobanuye iki? Biravuze ngo niba ijambo ry'Imana ari ururimi rw'umwuka, nawe ukeneye umwuka kugira ngo usobanukirwe urwo rurimi. Mane dufashe kandi tugirire neza. Iyo rero usomye ijambo ariko utarahawe uwo mwuka ugasoma ibintu by'umwuka ntushobora kubyumva ndetse wumva ari nk'ubupfu kuri wowe, kuko Pawulo yarabivuze avuga ngo umwuka asobanuzwa umwuka, ibintu by'Imana bisobanuzwa umwuka w'Imana, kuko umuntu udafite umwuka ntiyamenya amayoberane yo mu bumana ahishe mu ijambo ry'Imana, ahubwo yabyita ubupfu kuko kuri we abayumva ari ubupfu. Ariko ubwenge bwo mu bumana buhishwe mu ijambo ry'Imana n'ubwira bw'Imana buhishwe mu ijambo ry'Imana. Iyo ubisomesheje ubwenge bw'iyisi bihinduka inyuguti kuri wowe, ariko iyo upfukamye ukegera Imana ugahabwa uwo mwuka ukaza ku birenge bya Yesu ukavuka ubwa kabiri ukakira uwo mwuka ukemera kwa kuyobora ugahora mu busabane bwo gusenga ugenda wakira imbaraga z'umwuka ukakira urufunguzo rudekoda message yihishe muri Bibiliya, ijambo warisoma ukaryumva kandi ikaguhindukira ubuzima. Yesu yaravuze ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Cyo yaravuze ni iki? Ijambo ry'Imana ni ukuri, ariko kuba ari ukuri ntabwo abantu bose basoma iryo jambo ngo bahite bumva uko kuri gusobanuke. Umwuka w'ukuri ni wo ugusobanura ukuri kuri mu iryo jambo. Urarisoma cyangwa urayibwirizwa utega amatwi abigisha benshi, ariko ukeneye umwuka w'Imana uguhishurira cyangwa ukubwira ukuri kwihishe mu ibyo ngibyo usoma cyangwa wigishwa. Mu rugero urasomye ngo uwanga mwene se n'umwicanyi, iryo urarisoma ariko hari umwuka wihishe hirya y'izo nyuguti uhita ukubwira ngo dore ni wowe ribwishe, ni wowe mwicanyi rivuze, kuko wanga mwene se, wanga bagenzi bawe, wanga abaturanyi wawe, wanga n'abo musengana, wanga n'abo mukorana, ni wowe mwicanyi ijambo ribwiye. Iryo jambo urarisomye ni inyuguti z'umukara ziri ku mpapuro z'umweru, ariko umwuka uherekeje izo nyuguti ahisa kwemeza iby'ibyaha byawe kandi akweretse ko ari gutunze urutoki ko ari wowe ribwiye. Aho rero icyo nicyo bita kumenya ukuri. Umwuka ni umenyesha umuntu ukuri mu byo asoma, umwuka ni umenyesha umuntu ukuri mu byo abwirizwa. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo nta wakwizera atabiheshejwe no kumva. Harabanza hakabaho kumva, ariko wakumva umwuka agakora akazi ko kukwemeza ashingiye ku byo wumvise, kuko ijambo ari indorerwamo umwuka ahita amurika hatabonwaho mu mutima wawe agahuza ijambo wumvise n'ubuzima ubayeho akakwereka ububi bwawe. Hanyuma icyo akora haba hasigaye igice cya kabiri cyitwa kubaturwa n'uko kuri, kuko umwuka kuba kwemeje ukuri kuba kweretse ukuri kw'ijambo ry'Imana akanakwereka n'ubuzima ubayemo, icyo ni ikimenyetso y'uko umenya ukuri. Umenye ko uri mubi, umenye ko uri umunyabyaha, umenye ko wanga mwene so kuri umwicanyi wo mu mutima. Ibyo byose urabimenye, uko ni ukumenya ukuri. Hanyuma kubaturwa n'ukuri ni ugusaba wa mwuka ugutsinze ukamubwira ngo mbonye ko ntashoboye, mbonye ko iki cyaha cyananiye, mbonye ko ndi umwicanyi, ariko mwuka wera unyemeje kandi unyeretse umuritse umutima wanjye ni wowe nsabye n'ubundi kugira ngo umpe kubaho ubuzima butandukanye n'ubwo nabagaho, kuko uyu munsi menye yuko nari umwicanyi. Iyo ako kanya ufashe uwo mwanzu ukinginga umwuka akakwigisha ubugeze ku ntambwe ya kabiri yo kubaturwa n'ukuri. Dufite rero abantu benshi bumvise ukuri baranakumenya ariko batabatuwe nako, kuko batigeze bemerera umwuka kuba batura. Kandi umwuka wera si umutegetsi, ni umuyobozi.
iyo akugezemo akwereka icyaha akakwereka ikibi agategereza ko umukingura urugi ngo azaturemo akubature ku byakubase. Yesu yavuze ngo mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu uri yumva ijwi ryanjye. Yesu yari afite ubushobozi bwo gutegeka ngo ndategetse, ariko yanze gutegeka aguha choice. Ukeneye kumuha ikaze, wamenye ukuri, wamenye ko hari umwami utanga amahoro, wamenye ko mu magambo ye harimo ukuri kubasha kuguhesha ubugingo, ariko akeneye kumuha ikaze mu mutima ukamwemerera kukubatura ku byakubase. N'uyu munsi wumvira ijambo n'umuha ikaze, ntiribwongere kuba inyuguti kuri wowe, yahita rihinduka ubuzima kuko ari bukubature. Ni ryari ijambo rihinduka ubuzima kuri wowe? Ni igihe rikubatuye. Ni ryari ijambo rikomeza kuba inyuguti kuri wowe? Ni igihe ritarakubatura ukaryumva ariko ukimeze nk'uko wari umeze utararyumva. Mana idufashe bene data, ijambo ry'Imana ntirikwiriye kuba inyuguti kuri twe, rikwiriye kuba ubuzima. Ijambo ry'Imana dukwiriye gusaba umwuka wera akaridusobanurira, tukamenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, tukanabaho ukuri kwaryo. Imana ishimwe, Imana itugire neza. Murondora mu byanditswe, mwibwira ko muri byo aribo mufite ubugingo, ariko mukanga kuza ahondi ngo mbahe ubugingo. Abantu bazi gusoma Bibiliya, hari abantu b'abahanga bize za teolojiya, bafite amadiplome yo hejuru, bize barazamuka bagera ku rwego ashobora kuvuga ati nasomye ibitabo ibi n'ibi, ariko kumva ku ndunduro y'amashuri ye atangiye kwihakana Yesu, cyangwa se atangiye kuzana ubutumwa bw'ubuntu ngo byose Yesu yarabirangije ngo twibereho uko dushaka, cyangwa se nta byaha Yesu ibyamunanira ubu dushaka twabikora. Navumbuye iyo bita teoloji liberale ubande ugasanga umuntu yarize araminuza ngo ari kwiga ibyanditswe, ariko ahindutse umuhakanyi w'icyo yize, gahinduka umuhakanyi w'ibyanditswe avuga ko yize kuko yasomye inyuguti, yigishijwe inyuguti, ariko nta mwuka utanga ubugingo yahawe. Kandi umwuka wera iyo utamufite, ibyo wize byose ziba ari inyuguti. Kandi mbibutse ko umwuka wera ntibamwiga mu mashuri. Umwuka wera bamusaba ku mavi bapfukamye basenga, bakamwinginga kaza. Ntiwajya gusoma ibitabo ngo umwukaze, ntiwajya kwiga mu mashuri ahenze ngo umwukaze, ntiwajya mu mateolojiya n'amaseminari akomeye ngo umwukaze. Umwuka wera aza dupfukamye dusenga, tukamusaba duciye bugufi, akaza akinjira muri twe, akaduhishura, akadekoda ibiri mu ijambo ry'Imana, mesaje cyangwa ubutumwa burimo tukabusobanukirwa biciye muri wa mwuka twakiriye. Ni bangahe bageze ku rwego rwo kwihakana Yesu kandi baratangiye bemera ko ariho, ariko bakagera ku rwego ngo rw'amashuri na za revo zo hejuru bamwihakana ngo ntaba? Ni bangahe bahakana ubutumwa kandi ngo barize? Imana idufashe, Imana itugire neza. Mwene data, ukeneye gusaba umwuka utanga ubugingo akabanza kuba muri wowe, akakubyara, akaguhindura umwana w'Imana, wamara kuvuka ukemera kuyoborwa nawe kandi ugahora mu busabane n'Imana, butuma utazasoma inyuguti gusa, ahubwo ugahabwa imbaraga y'umwuka igusobanurira icyihishe inyuma y'inyuguti. Kuko ijambo ry'Imana ni ubuzima, ni imibereho. Imana ishimwe, ijambo ry'Imana ni imibereho, ni ubuzima. Ukeneye kubaho ubuzima bwaryo, ukeneye guhindurwa naryo, ukeneye kubaho imibereho yaryo. Ibitari ibyo, ubundi hari ibintu bibiri abantu dukwiriye kumenya. Dukwiriye gusenga tukanasoma ijambo ry'Imana. Ni ibintu bibiri, gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Iyo kimwe kibuze ushobora kuyoba cyangwa se ukikiza ariko ntukize abandi. Ubwo mpereye ku cya mbere cyo gusenga, hari abantu basenga gusa ariko badasoma ijambo ry'Imana, batanarikunda, badakunda kuba mu materaniro aho babigisha ijambo ry'Imana ngo baryumve babaze n'ibibazo, cyangwa se badashobora no gufatana kandi ngo basome ijambo ry'Imana binginga umwuka basobanurire. Reka we akumva azasenga gusa. Bene uyu ashobora kwikiza ubwo ariko ntakize abandi, ndetse ashobora no kuyoba kumugarura bikagorana. Kuko gusenga gusa kutarimo gusoma ijambo ry'Imana kuguha umusaruro wo gutera za haleluya z'umurambararo zifite imbaraga ariko zitarimo ikintu.
hanyuma nanone abanyabwenge benshi bakunze kugwa mu mutego wo gusoma ibitabo gusa no gusoma cyane ariko badasenga, aha naho bakagwa mu mutego wo gusoma inyuguti ariko umwuka usobanura izo nyuguti ukadekoda ibyo basoma ngo bahuze n'icyo Imana ishaka mu byo basoma, bikarangira batahuye nawo bagasoma inyuguti bakabusana n'intego y'ibyanditswe byera. Umuntu yize ibyanditswe ariko intego y'ibyanditse yarayitakaje. Murabizi Paulo avuga ijambo ry'Imana avuga umumaro w'ibyanditswe byera, yandikira Timoteyo, reka tuhasome. Yaramwandikiye, reka tuhasome. Haranditse mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa 16, handitse ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha bye, kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Bishatse kuvuga ngo iyi mimaro uko ari ine, Bibiliya ivuze n'iyindi myinshi bene data bashobora kuvumbura basoma banigisha. Njyewe mvuga cyane iyi ngiyi ivugwa muri iki cyanditswe. Ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana bifite umumaro wo kwigisha. Ni ukuvuga iki? Iyo uhawe uyu mwuka wera w'Imana akwigisha iki byanditswe bivuga, ugasobanukirwa kwa kuri ukanabaturwa nako. Yamara kukwigisha, yamaze kukwigisha umaze kumenya, akwemeza ibyaha, yamara kukwemeza ibyaha akagutunganya, akanaguhanira gukiranuka, aha ni kwa kumenya ukuri ukanabaturwa nako. Mani dufashe kandi tugire neza. Ariko ugasanga umuntu ngo ni umusomyi, ngo yasomye ibitabo byinshi, ngo yarize, ngo arakomeye, ariko ugasanga nta kiranukira Imana, ugasanga ntabaho ubuzima bw'ibyo yasomye mu ijambo ry'Imana, ugasanga mu by'ukuri ni umunyempaka, ni umunyentambara, yishyira hejuru, ntazi guca bugufi. Donko yasomye inyuguti ariko ntiyigeze ahabwa umwuka umuhindura umwana w'Imana, umwigisha uko akwiriye kuba nk'uko inyuguti yasomye zivuga. Mani dufashe kandi tugire neza. Bene data, dukeneye umwuka utanga ubugingo muri twe, ni uzadusobanurira ibyanditswe, abivane mu nyuguti ziri ku mpapuro z'umweru, abivane mu rurimi twebwe tuzi rw'Ikinyarwanda bitewe na Bibiliya dusoma, cyangwa rw'Icyongereza cyangwa rw'Igifaransa, abishyire mu rurimi rw'Imana rw'umwuka, dusobanukirwe icyo umwuka atubwiye n'ayo magambo, bityo tunabeho ubwo buzima. Nibwo tuzaba tuvuye mu bubata bw'amategeko twinjiye mu bubata bushya bw'umwuka. Nibwo tuzaba tutagiye kwigisha inyuguti, ahubwo tugiye kwigisha isezerano rishya. Umva, isezerano rishya niri ni Yesu Kristo umwana w'Imana wivugiye ngo murondora mu byanditswe mushaka gushaka ubugingo muri byo, ariko ntabwo muzabona kuko mu nyuguti no mu mategeko ntacyo mwabonamo. Ariko isezerano rishya ryaraje, ni njyewe, ni umwana w'Imana, ni Yesu Kristo wamanukanye umwuka utanga ubugingo. Amagambo ye ni ubugingo kuri twe, amagambo ye ni ubuzima kuri twe. Iyo tuyakiriye twaramwizeye, yaraduhaye uwo mwuka aduhindukira ubuzima, akatubeshaho nk'ibyaremwe bishya, tugahabwa ubugingo muri yo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nimuze aho ndi mbahe ubugingo, naho inyuguti nta bugingo zabahaye. Nimuze aho ndi mbahe ubugingo, naho ibyo byanditswe murondoramo ni njye bivuga, ni njye bihamya. Uwo Mose n'ayo mategeko ni njye yavuze, ni njye yigishaga, ni njye yahamyaga, naraje. Ni muza aho ndi mbaho ubugingo. Abantu benshi baraniwe kuza aho Yesu ari ngo abaho ubugingo, bari mu nyuguti, bari mu byanditswe, bari mu bitabo. Usigaye ugera mu ahantu hatandukanye h'abantu bigishiriza, ukumva umuntu yasomye komanteri runaka, si n'igitabo kivuga kuri Bibiliya ngo ni komanteri biblike se, cyangwa se ngo ni ibindi bitabo by'ubuhanga ngo by'abahanga. Abantu basigaye bajya kwigisha ukumva ngo hari abahanga bavuze ngo, ukumva ngo hari amateka avuga ngo, ukumva ngo hari ibitabo ngo by'abanyabwenge ngo bivuga ngo, kandi ubwo abo banyabwenge nta nabazi, ntazi niba barubahaga Imana, ntazi niba baranditse izo komanteri bashaka gusenya ijambo ry'Imana. We, abantu bafite inyota yo gusoma ibitabo gusa, nyamara icyo basoma ni inyuguti, ubwo badafite inyota yo gusenga ngo begere Imana basabane nayo ibahereze umwuka utanga ubugingo basobanurira ijambo ry'Imana, n'ubundi bazayoba kandi bazayobywa. Imana idufashe kandi tugire neza. Ijambo ry'Imana ni ubuzima kuri ifite, ijambo ry'Imana ni imibereho ku mukristo, ijambo ry'Imana ririsobanura iyo ufite umwuka urisobanura.
kode isobanura ijambo ry'Imana, ifungura ijambo ry'Imana ukarisobanukirwa iri mu Mana n'umwuka wera. Ntibamwiga mu ishuri bapfukama ku mavi bakamusaba, kandi iyo wamwakiriye agusobanura ibyinshi nyuma y'inyuguti akaguha ubugingo akakubeshaho nk'uko bivuga. Imana igufashe kandi kugire neza. Reka dusenge Imana. Twari turi kuri iryo jambo rivuga ngo ijambo ry'Imana si inyuguti mu gitabo, ahubwo n'ubuzima kuri site. Ese rikubereye ubuzima? Ese amagambo wigishijwe cyangwa wasomye yaraguhinduye, cyangwa aracyari inyuguti kuri wowe, uracyabaho ubuzima buhabanye nayo? Imana ikugire neza. Reka dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose, Imana ifite imbaraga, turagushimiye ko wandikishije ijambo ryawe kugira ngo ribesheho abantu bawe. Iri ni ryo jambo ritubyara, iri ni ryo jambo ritubeshaho, iri ni ryo jambo rituyobora. Uyu ni wo mwuka. Yesu yaravuze ngo aya magambo mbabwira ni wo mwuka kandi ni bwo bugingo. Icyo yaravuze, yaravuze ko mu magambo ye harimo umwuka urenze inyuguti. Iyo tuyasomye tukayoborwa n'uwo mwuka, tugasenga, tugahabwa imbaraga, dusobanukirwa icyo umwuka avuze muri ayo magambo, kandi akatwigisha no kubaho nk'uko avuga, akatwigisha kubaho nk'uko iryo jambo rivuga. Kuko Yakobo yaravuze ngo ntibikabe nk'abumve, ngo ntibikabe nk'aho umuntu yakumva iryo jambo agapfa kuryumva gusa, ngo rigaca mu matwi rigahinguka mu ya mukundi, ngo ibyo ntacyo bimaze, ngo kuko uwo muntu yaba ameze nk'uwirebeye mu ndorerwamo, ngo ariko yakura hagahita yibagirwa uko yasaga. Ahubwo iri jambo iyo turyumvishe, dufite uwo mwuka udushoboza kutubyara, akatubesha, akatuyobora, akaduhindurira abana b'Imana, akanatwigisha, akaduhanira gukiranuka, nibwo ijambo ritaba inyuguti ku buzima bwacu, ahubwo rigahinduka ubuzima muri twe, tukabaho nk'uko ijambo rivuga. Urakoze Mwami. Twe kuba imbata z'amategeko, twe kuba imbata z'inyuguti, twe kuba imbata z'ibintu biri aho gusa tuvuga mu kanwa gusa ariko bitandukanye n'ubuzima tubamo, ahubwo reka tube imbata za Kristo, tube imbata z'umwuka. Nitwigisha twe kwigisha amategeko gusa, inyuguti ziharatuye, ahubwo twigisha umwuka ubasha gusobanurira abantu akabageza ku gukiranuka kw'Imana. Ibyo amategeko yananiwe, umwuka yarabishoboye. Urakoze Mwami, urakoze. Ereza abantu bawe muri iri jambo kandi bahabwa agakiza. Izina ryawe nirihimbazwe, kubwa Kristo Yesu umucunguzi wacu.